ntabwo nshobora gusohokamo hano. Nakubwiye ko nugaruka hano uzabije gufatisha itike kujyana nijoro. Ujya gukora iki? Zari ngiye winjiye hano ngo ubanze usobanurire impamvu unyanga kandi ngiye ngukunda. Nakubwiye ko urukundo rwacu rutashoboka. Kubera iki? Mfite misiyo naje. Ujya gufatisha itike. Asezari. Kubera iki bitashoboka? Ntabwo byashoboka. Asezari. Nsore. Ese wuje? Kora akazi ushinzwe. Kora dore amfashe ugasohoka se. Sohoka. Uretse uretse urugero ngo ugire mu maso. Sohoka dore. Yego ndasohoka. Sohoka grandpa. Zari. Sohoka wanze. Zari. Sohoka. Aho kumfungurira kuri gate. Thank you.
Ntago ari uko nguko yabivugaga we yavugaga ngo je fshuti fsh iri fsh no fsh Muraho neza. Muragenzwa n'iki? Yewe. Mbe se we n'inzara gusa. Mwishoye mwafungurira. Mwabaye mufite n'utwenda aho ngaho. Nta kugira ngo njye mbona utwo mpinduranya ngiye gusenga. Hanyuma se ukomotse? Iwacu ni kure cyane. Nurutse hirya za Nyamagabe. Inzira nkiriyeho, utuntu twose twari mu nzu turashya turakongoka. Nanjye nari nkiriyemo habuze gutya Imana niyo ntabaye.
impamvu rero mbona aha ngaha kugira ngo ugire neza nk'amwe mumfashe. Ayoye. Ye, karibu, karibu. Karibu ngaho nimwicare. Ngiye kuzanira utwenda rero ndebe n'agaceri uzabutetseho imyuzi. I'm not sure what I'm saying. I'm not sure what I'm saying. Uriya muntu yiturukiza Nyamagabe agenda asaba afunguza icyo kurya afunguza imyenda yo kwambara akoma uzajya uhabantu bose karibu utazi nawe nuko uzisanze anzi utabizi nuko uri mwana wa reba ninjiye nisanzuye ngiye gukuramo icyabaringa cyane ibazi yambura urege mubwire inzu ye yarahira kongoka mbese utuntu twose turashya n'ihene yari afite zirashya mbese muhaye imyenda muhaye na ka kajipo kawe ndakamuhaye kugira ngo ashyire umwana we akari kajipo kakandi kutu muzanye ngoma ako sinzi impamvu uriya mubyeyi namubonye nkagira amakenga nawe nyine ujye ugira ubwenge buriya bigaruka ashobora no gushyiraho ingenza ujye ureka kucyamburira hariya ku irembo cyangwa na hano mu nzu ucyamburire hariya mu cyumba cyawe kandi ubu ngenda abona nta kibazo kirimo aho gufata isakoshi ugende ukuremo n'iki kintu kiba cyakokeje cyagushyuye bite kurunguruka nawe ubuza ubuza utano kidaso ibyo zina no bwa mbere ndiyumvise Ndabuze ahandi hafite ikarita. Ndabuze ahandi hafite ikarita.
Nakubaza kandi kabisa. Nta kibazo. Nitwa Rusi. Afite izina ryiza. Nitwa Steven. None se umaye imbere yawe. Mese nimero yanjye niyo kujyana kwa Gasongo. Nyine mfite gusaba hasi. Nyuma nshaka kuvugana nawe byigiye imbere bitagarukiye hanze. Nta kibazo. Thank you. Uniho, baza kunyibona muri telefone. So nzaguhamagara rero tuganire undi munsi utaruhuka. Njyewe se ko ntaba nemerewe kuva aha ngaha. Uya nta kibazo uzagaranga Mabuja dari cyangwa bosi uze tuganire. Unyibukije ko Mabuja hari genda atabona nakwinjije mo hano. Sawa nta kibazo urakoze. Yewe ndabona inda yarakuguye neza pe. Yewe nari nzi ko izakugora nanjye ukandushye. Oye mama, mba numva mfite imbaraga pe kandi n'ibiryo byose ndirira. Kandi shamba numva nkomeye. Yo ni byiza disi. None se umugabo wawe arahari cyangwa araryamye? Sha oya. Ku kazi hari abakiriya benshi baje mu manama bacumbitseyo ku buryo no muri weekend ari gukora. Ariko uyu munsi twari twavuganye ambwira ko ari butaha. None se mu rwo baraho? Yewe baraho rwose nta kibazo. Akevaramuza. Nuko gusaba hari urukumbuzi nyine ariko turaho. Nzabasura muri iyo minsi. Hari munsi twa tuntu naguhaye twabashije kugufasha? Nakuri twaramfashije cyane pe. Ahubwo buriya nta kuntu mwanjye ushakira akazi gahoraho mukajya mu mpimba y'umushoboye bikatuma nkora hano uko wenda byamfasha. Akazi hano? Akazi. Yewe reka ntiwumve kwikiranura. Karibu bana. Bavile. Ni ndo neza. Ni karibu kare.